So reka dusimbukire Cairo. Cairo ikipe ya APR ifite urugamba rukomeye cyane uyu munsi, ifite reka mbyite urugamba, mbyite urubanza, mbyite umusozi wo kuzamuka, ariko ibyo byose bikorwa n'abantu. Ibyo byose bikorwa n'abantu kandi bari motive, abantu biteguye, abantu bashyigikiwe. Ibyo rero simbishidikanya ku bakinnyi ba APR. Bari motive mu buryo bwose, barashyigikiwe, baraherekejwe n'abakinnyi babayeho muri kondisiyo zishobora kubemerera kubikora. Njye muri football nizera ko buri kintu cyose gishoboka iyo wakiteguye, iyo wumva kandi ko gishoboka, bituruka kuri wowe ubwawe ugikora. APR FC isambiri za Kigali iraza gukina na Pyramide imwe mu makipe. Ni ikipe yazanye ikintu twavuga ko ari nk'impinduka mu mupira w'abanyamisiri, kuko yazanye ubushobozi bw'umurengera. Iraza irabyiga hagati y'amakipe abiri twa dusanga tumenyereye ya Zamalek ndetse na Al Ahli, iziteza amakaduruvayo ku buryo ubu ngubu buri mwaka risigaye isohoka. Umwaka ushize n'ikimenyimenyi yari yasohotse, n'uyu mwaka yarasohotse kandi muri Champions League, si Confederation Cup. APR rero ikinye na Pyramide kabiri kuri inshuro, ifite inshingano zo kuza gushaka uburyo isezerera Pyramide, ariko na Pyramide ntabwo intego zitandukanye n'izo ngizo. APR ifite abakinnyi bayo bose usibye abakinnyi basigaye Kigali. Ntabwo ejo by the way ejo nagiye hano hepfo muri gym mpurirayo na Godwin Odibo ntari gukorera ari mu bakinnyi basigaye Kigali na Babaka. Ntabwo ngibona natunguye, nabonaga ntabwo Tidebere nuko nyine n'umutoza ubana n'abakinnyi ubazi. Wenda nabana abakinnyi n'ubwo twabonye ku buryo buhagije, ariko mu gihe twabonye ko hari urwego rwabo, ariko mvunye na Odibo yasigaye uriya munyanijeri na Babaka. Ari kiro rukomeje hori rero hitima. Aya makipe yombi APR FC na Pyramide bafite intego zimwe zo kugera mu matsinda. Pyramide umwaka ushize yagezemo ikuyemo ekipe ya APR FC. Yego amatsinda ntago byagenze neza kuri Pyramide kuko yarakubiswe bikomeye. Zano Adibu zarayikubise za mazembe zirakubita. Urumva? Ariko yagezemo. Uyu mwaka buri ikipe ifite intego runaka ntago zisubira inyuma, ahubwo zirakomeza. Uko biri kose Pyramide mpamya ko kujya kugura muri za Mareke barabasore ba Bobo n'abandi batandukanye yaguze. Nuko yifuza ko noneho nijyana mu matsinda zitwara neza. So kwegeramo gusa nuko nitwara neza bakanarenga bakajya muri knockout. Mu gihe APR FC rero cyifuza gikomeye no kugira gute. APR FC yifuza kuba yayageramo ku nshuro ya mbere. Umukino ubanza ntiyabashe kuyitsinda Kigali yaranganyije. Kimwe kuri kimwe. Bijya gusa gato n'ibyabaye mwakoze bwo habaye kunganya ubusa ku busa. Ariko difference ya muri match turu inababaje ariko ikabije rwose, bitandatu kuri kimwe match abereye. Score itazigera iva mu mitwe y'abafana b'ikipe ya APR. Ni ibintu APR ifite record mbi mu Barabu, mbi cyane, mbi yaba za Monastir bagiye bakina, zaba za Zamalek bagiye bakina, zaba za Esperance bagiye bakina, zaba za Etoile du Sahel bagiye bakina. Ni ikipe zayitsindaga ibitego bitari munsi ya bitatu. Wenda kuri Etoile du Sahel harubwo bigeze kujyayo batsindwa bibiri kuri kimwe ya APR yo muri 2013, nayo yari ikomeye. Ariko nyuma yaho barongeye barahura Kigali baranganyije, ariko bagiye ibatera bine ku busa. Ifite rero record itari nziza mu Barabu. Gusa amakuru aturuka Cairo, biganiro buri araza wenda mukanya kubiduhamiriza, aravuga ko ngo abakinnyi bari motive n'umutoza yavuze ngo twe turabizi ko Pyramide iri favori, ari ifite amahirwe kuturusha kuko iri iwabo, atari ko abo gukora ibitandukanye nibyo benshi batekereza ni twebwe. Ati byo nsaba bakinye no kutanga ibyabo byose. Kuko ntacyo bari nose bari cyo bari gukuramira hitima. Ntacyo bari kuramira. Nuko ngo nokwitanga n'imbaraga zabo zose. Ku munsi wejo wabonye ko bagize motivation yo gusurwa na Afande Dani Munyuza, ambasaderi w'u Rwanda muri mu Misiri hari Cairo. Ubwo n'abakozi ba ambasade bose bayiwe na Dani Munyuza. Barabasuye. Naze mbona kuri channel ya APR ya YouTube abako cyabazo nyine kubatera motivation. Kubabwira amagambo nyine agira gute?
atuma nyine bumva yuko baje mu gihugu cya Misiri kibamo abanyarwanda yego bake numvise ko muri abo Misiri habaye abanyarwanda 122 gusa nibwo ngo bazi muri ambasade nubwo kuna ari bake kandi ngo benshi bari Alexandria kure wa mujyi wa Kristo nireyo mpamvu buryo no kuza gufana hari abaza yego Alexandria no mujyi wa Kristo no wa Kristo nabaza gufana no chipe ya PLFC buriya nabonye nk'umwaka ushize turiyo banafashe nyine n'abarundi bari bariyo nyine kuko hari abari kayiro babiga bisanzwe cyane cyane baniga bijyanye n'idini rya Islamu ariko bashyamo n'abari n'abarundi babariyo kandi kame mu baraza kuko ni igihugu n'ubushize nyine birumvikana ko bazera bagenzi babo bigana ariko igihari nuko APRFC abafana baza bataza nubwo n'abayihirikeje ntacyo nubwo ngo ni kwa ndukira uvuga ati nta kindi ntegereje nkine n'imbaraga zanjye zose umupira w'amaguru nta kidashoboka ubushize ku munzani wavuga ku kipe ya APRFC nka 20 ifite nka 20 kwijana ko gutsina no mukino ariko 20 kwijana nubwo ari gake piramide kaba ifite nka 80 akoma 20 kaba byari ikintu gikomeye kandi kirenze niyo umupira ntavuga ngo byarangiye byarangiye uburyo bwose APR yabonamo qualification rwose ntabwo twazibuka ngo APR yakomereje ku ngano y'ibitego bingahe ngo yakomereje kuri penalty ariko kanizera ko no mu mitwe y'abakinnyi ntabwo ari kujya kugabanya score batsinzwe ubushize ya bitandatu kuri kimwe na Pavel numvise interview yaravuga ati ubushize koko twaratsinzwe kandi dutsindwa nabi atari gukuri inshuro abakinnyi barahindutse hari ibintu byinshi byahindutse muri APR ati ubu ngubu turatandukanye dutandukanye nabo ubushize ati rero twe turarwana turahatana nk'abakinnyi ibishoboka byose turabitanga igishoboka cyose turagikora ariko tubone qualification nibyo nakubwiraga nti uburyo bwose APR yabonamo qualification sinitaye ngo ni kuri penalty sinitaye uburyo icyo gitego cyatsindwamo nubwo umusifuzi wenda twavuga ngo yakashije piramide iri mu rugo icyo twebwe dukeneye ntekereza abakunzi ba APR bayifuriza ni qualification ntabwo turi buze kwibuka ngo yayibonye mu buhe iyo ari yo yose ya umudefenseur witsinze akura piramide penalty yaba ngira ngo numugaba ingabo nicyo kintu yashatse kuvuga ubutumwa yatanze yego nuko ashaka kumva APR igeze mu matsinda ishaka kumva ikindi kintu urabona sinzi cyane ko na machine bari berekane nibyo twifuza ariko sinza ntago biraba confirme ko nawe turi tangaza niba ari kuri televiziyo uburyo turabubona byanga bikunze oya match zo mu Misiri zo biroje kuzibona zo gushaka ni mwa twohereje link tugakurikira ubushize ntabwo yaraye kandi neza mu buryo bugaragara pe imashi tuyo ubwo rero ngo ibyo uvuga nuko abantu babibonye hari cyo giya peri adiri nabo bari kumwe bashatse guhengeka ngira ngo ntibamenye ko match twayikurikiye Gasama igihe cya Gasama Gasama ibyo yadukoreye Gasama ngo yibyo Gasama ibyo bihese kumara ko twayirebye iminota 90 nta gitego cya penalty na Gasama yakoze iki ukagisha ukakibura wowe urakintu defend iminota 90 ntiwemerera abakini kuzamuka bajya bera dira babwira ko bagumye inyuma uti Gasama ngo Gasama ngo papa Gasama ngo kuva baba Gasama ngo ibintu ngo yadukore ngo niyo musifuza utabaho rwose erega n'abanyamakuru baza bavuga ibyo bintu kuva isi yaremwe match twari kuri iki nafashe umwanya natuza nkurikira match yose urumva rero uvuyemo abashakisha impamvu wo utsinzwe ibitego bine utemerera bataka bayo kudefa kwataka utavi inyuma ubwo rero byavugaga uburyo bwari bwo bwose bujyana APR mu matsinda cyo dukeneye ruka kira APR kuri ya poti uruhu abana ari cyano ryose ari ibirori kubera ko yagiye mu matsinda ibindi rero urabona twagize ibibazo sinzi bamenye amagi mu nzira abantu ntasimbuka sinzi badutegeze isake ibyo barabonye bikorwa uretse ko numva arabyo utabara niyo wabisanga niyo bya muri Afrika birabura ibyo ntabwo bishoboka uri tayari witeguye uratsinda ko byamera kose bo rero uyu munsi APR isabwe kujya mu matsinda tuye kuvuga ngo isabwe gutsinda kujya mu matsinda kunganya bibiri APR ijya mu matsinda gutsinda intsinzi yari yose kunganya kimwe penalty APR ijya mu matsinda icyo yirinda ni 0-0 kimwe birasaba penalty 0-0 APR yavamo niyo resulta mbi APR ushobora kudatsindwa ariko wanganya 0-0 ukavamo ibyo ntibyemewe APR umusaruro wose uva mu kibuga utuma ijya mu matsinda niyo twiteze kuko igihe ni iki twivuga ngo ejo sinzi ikintu bavugaga ngo witegereze ejo uyu munsi
n'uyu munsi ni leo ni leo ni leo tu usiseme kesho ku munsi ejo bakoze imyitozo ya nyuma kuri stade n'undi bazakiniraho ejo saa 2 ni imyitozo n'undi mutoza kenshi burya nabonye imyitozo ya nyuma mutoza badakunda no kugura abakinnyi nta n'ukugira ngo amenyere ikibuga bisanzwe ariko ntago bashyiramo ibintu bya taktiki kenshi bakona nko gukora ni saha cya 45 ni ntago bagorana imyitozo yoroshye cyane hanyuma 11 ari buhinduke mu kanya gato ndanta nitumuna ndatubwira 11 ariko ejo ko badahinduka na bashirimo rero bita Nikola yatubwiye ko nta mpinduka kandi ndabyumva nta mpamvu sekazore ka nkubaza ikibazo kimwe aramutse asezerwa na piramide ntatambuke wamwifuriza kuguma muri APR wenda agategereza umwaka uta ninde uwo mvuga subwo n'umuntu mutoza oya ntabwo ntabwo abashoboye muhita ushaka none so ampimira kuri champion yo mu Rwanda yerega mwe bari nababwiye mutumwa Jimmy Mulisa niba uyu munsi piramide utayishoboye uzasoma ushobora ama melody mishwe teganya yuko nayo wayitombora umwaka uta uzatomba washobora Esperance de Tunis no kuvuga ngo igihe ni iki niba ushaka kujya mu matsinda igihe ni iki icyo gihe rero bugaragaza ko ubushobozi bwawe yagana ahubwo na ya kipe ijya kumusezerera ubanza ari cyo yazize monastire ajya kuva muri monastire yakuyemo APR sinzi ndi yakuyemo ajya yagiye mu tsinda confederation aho kujya muri champions league bari batarakuraho ikipe yasezerewe gutaha mu matsinda naho ntabwo yakinye neza yanga yatsinze yanga agiye Dar es Salaam nayo mutera bitatu ubuyobozi burareba baravuga tuyu mutoza naradigadiga si siyo dukeneye 11 rero nagindutse naba ngaba kazu 11 kuri TV 10 muri kubabona ndetse na YouTube channel yacu yabakizeho Nikola Pavel inzira none yayindi yakuyemo azamu niyandi yanganyije na Pyramide niyindi yayindi yavuga ngo urazana Chidiebere utarigeze ukina ntabwo wamusana ubu ngubu ntibishoboka abakoze amakosa uyu nusura kirimo barashyira muri defense centrale hanyuma Byiringiro Gilbert Kagege akinye kuri kabiri gatatu ni Claude niyo mugabo kapiteni abo bose bitwaye neza mu mukino ubanza Tadeo Luanga engineer nibanza titireye engineer Tadeo Luanga kuri gatandatu bari umwubatsi ariko iyi mikino ayikina neza akazu imikino ko nabonye atuje ko nabonye banira ku burambe bwe mu kibuga burambe bwe yirinda gukora amakosa atari ngombwa wewe wimutuma kwiruka cyane kwihuta cyane izo mbaraga ni umugongo ntabyo afite ntabyo afite ariko gukina mu kazi gake atajya kure arabishoboye ubu bimwita Lamine Ba umunyamari ubushize wagize uruhare mu kugitego niwe wateye umupira umukinnyi ahita yitsinda pira arahinduye neza cyane Dauda Youssef umukinnyi ubushize warahawe misiyo yo gukina Blati Ture umunyaburukina Faso amugendaho wambara karindwi w'umuhanga ariko nabo twamuye match ibanza rwabonye usaza uruhara kubera Dauda ntitwize tumubona ubu ni amazina twese twize kuri match ibanza akazi gukina uramusaza kandi nje gutangaza buri ya piramide ubwiheruka Kigali ntabwo yabanjemo yaje amasimbuye kwa 70 kandi turi yabanjemo buri turi mu mishyire yabanjemo buri match turi yabanjemo izi kibazo zifite abakinnyi beje none se si wowe tugakora kayi kuri inshuro washaka kumuha amahirwe uri yafati umwaka ushize yagiye masimbura kuri umushinga w'uvugizi bw'imvune akigira mu kibuga tsinda ibitego binape ntabwo yari yabanjemo ndabyibuka fati akeze mu tsinda pere bine hari abakinnyi bo gukina hanze nawo gukina mu rugo ubwo rero Mediane niyo ni Duanga Dauda ndetse na Lamine Ba hanyuma hatu imbere ni Jiberi barafinda ku ruhande rumwe cy'ibumoso iburyo wacu aruboneka Jean Bosco Mamadou Sy niwe mwataka wenyine rukumbi uraboneka ariko nako Jiribe nawe ugomba gukora inshinga zose APR ikwiye gukina itekazo ubundi APR hanze iri hanze yanganyije kimwe kimwe ikwiye gutangira itegereza wenda ikagicungira kuri contre attaque ikwiye gutangira yataka ishaka igitego APR ikwiye gutangira match it approach ibiho ibareka cyane ko nako ibareka gute ibareka ngo baze bakine uko biri icungira kuri contre attaque kuko ntabwo yatangire isatira cyane ntibyashoboka izo mbaraga ntiwanazibona ikeneye gutangira ibategereza ariko idomoka nayo nyine ikora contre attaque ariyo mpamvu na nimvuze nti barafinda umukino ubanza barafinda twa twiteze ntabwo rero twabonye nuko ngo inibi kipi kini bategereza nuko okazi y'urubone kuri barafinda kuri ruboneka ruboneka wenda mwizeye birashoboka na Mamadou Sy birashoboka nuko mu kudomoka ku ma contre attaque okazi uri bubone yuko ugomba gukoresha neza ayo mahirwe kuko na APR yari gukuramo Berkane suko yakinaga se yakinaga itegereza Berkane
Habwe yigeze yirekura ngo irataka cyane oya ariko ifite ashaka yakinaga yafunze Berkan umuntu bitarage okazio byiringiro raga yibonye nagera arambura umukwaje cenza abantu yaturutse muri media nduka umwe babiri atatu arangije aratera ara depose niyo mvuga rero ngo nubo ni okazio kuko urashaka barafinda mu gutanga pass imbere izamuka mubura ugashaka barafinda washota mu izamuka mubura ndego kamubura mu bibare yose barafinda sankuramuka arije abikora pe mu bibare yose kamubura kandi ngo numu wingo komeye eh niyo mvuga rero ku mukino nkuyu barafinda arakenewe cyane rege zima azi azi ashobaye kwiruka ushobaye kwiruka ukabona penalty washiramo igitego ukaba yujyamye ku gitego cyawe n'umwe mu makinyo abanyarwanda duheruka mu mikino yabo y'ikipe y'igihugu ni umukinyo w'umunyarwanda uheruka gutsindira hanze ku kibi vuye mu Rwanda gatsindira mu mahanga eh akabona igitego hanze tsindiye muri Madagascar yatsindira Cotonou donc barafinda tumutegereje ko kuba yakina match itandukanye ni niyo yakinye muri match ari ni nayo navuga ngo dutumye cyane kubona igiti kubona igitego cyangwa tuvuga ibitego n'umwe mu bafasha APR kubona igitego kuko ariruka ntatakaza umupira ariko mu gihe yabuze ntagaragare byarushaho kugorana ariko APR kucyo warumbajije ni kane gatanu umwe ni kane gatanu umwe niko kwegukina ndavuga ngo baba barafinda bose barafinda nabo bari mu mediateur na ruboneka birasanzwe nubundi agomba gukina nubundi yegereye abandi none Mamadusi akaba ariwe wenyine uri imbere cyane ko afite n'imbaraga zo gukomeza bakaza kumusanga yo mu gihe kipe ifite umupira ariko mu gihe mutawufite agomba kuba batanu hagati ariko uvuze ngo urirekura byateza ikibazo byaba nk'ibyabaye mwaka ushize byaba nk'ibyabaye mwaka ushize twabibye ibyo ari byo wakiretse ntunyobye rwose mwaka ushize se twariye sita utavuga ngo ikipe ira defana utavuga ngo irataka wese wari ku kibuga abona agaperi kinibi bamborenga nabo nyine bari bana ngo uvuga ngo wabaniye bikuviramo gutsindwa hari ukuvuga ngo wasatiraga ubwo aperi se yigeze yegereza mu nyama mu gice cya mbere byaba bira ijya he arano gitego mu twatsinzwe mu buryo utamenye ibyo borenga yakuriyemo mu murongo oya apeli yasinze igitego bishyira mu kino yaratatswe bikomeye cyane uruze kuzi gutsindwa bitandatu na tatatu nyeganyegania projet yo birwa ibyo ari byo nta kino kinaga yarahagaze hariya ndi kubona se projet nyine panze ino mashe panze gusa yawe na yahe wahaya abakinyi murakina ibiki bitandatu byari byinshi kipira mu yaramwatatse bitandatu muri kiki ejo muri tadero hanga yaguruka muri kinyeja arakantu yavuze mpita mvuga nti uri engineer koko aravuga ati today you have Darko Novinovic not Froje zare karero tuze mu kanya gato twinjira mu isa ya nyuma turacyashakisha biganiro ku munongo wa telefone kugira ngo tubwire uburyo Kayiro bimeze naho mu kanya